Uite, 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 Cum era Moise, ue? E, trebuie. Ai, ușor, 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 te avugă, nu mă gușe, vreau muri Sudan, am ajuns până la unii muri Sudan, cu tare con ina hiru ușor te. Ta Ia mă gușe, har ușor, te avugă, te avugă, te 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 te. birakomeye cyane ibyo izuba ryatse pe ariko nyine ni ryakavuye mu kwa kabiri buriya rimwe ritwika intare basanga ari ryo riri kuva uyu munsi Ya zuba rimwe ryo mu kwa mbere mu mpera zo kwa mbere no mu ntangiriro za Gashyantare nyine ndabona rije mu kwa gatatu umuntu arimo kongera gusaba imvura pe ya cyane reka tuhita tujya hakurya ngo mu mujyi wa Sake muri uyu mugoroba ibombe sharing zari zikomeye n'ubu barimo bararasanirayo n'ubu bigaragara no biracyavuga n'ubu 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 rwose mu mwanya mu masambiri ibisasu biremereye byarimo biragwa muri Sake mu bice bigenzurwa na leta kuko leta nayo yarimo irabasanaho mu bice bya emuventura bumva abandi bakabasubiza yego ikigaragara ni uko umujyi wa Sake n'iminsi itatu umaze kubisibanisha habaye rwose mu isibaniro by'ukuri bumva abasirikare ba leta barashaka uburyo bakigarura ya misozi muri Sake isa n'ihakikije kugira ngo bafungure iriya nzira abarwanyi bumva tubona ko imisozi bayihagazeho bihagazeho ariko kandi noneho bagashaka no gukontorora umujyi wa Sake wose muri rusange noneho yego niyo ntambara ihari wenda dufate wenda iminsi ibiri itatu cyangwa ine iri imbere ibya Sake bimaze gusobanuka ariko kimwe cyabaye uno munsi ni uko ingabo za SADC uyu munsi zakozwe muri ibyo bisasu ahantu byaguye muri baze militi kumva nibo bakoresha ziriya mbunda ndende ziriya mbunda zirasakuri yego nabo rero mu kubasubiza nabonye itangazo ryasohotse rya SADC rivuga ko ingabo za harimo ingabo zakomeretse ku buryo bukomeye SADC yemeye naribonye itangazo yego ariko buriya gukomereka bijyana no gutakaza birumvikana buriya gutakaza imibare akenshi bikunze kubibanga ariko ababizi bazi ko intambara irica kuruta uko imugaza amakuru ngo n'imbunda zabo ebyiri zimwe zirashisha n'imodoka za BM hari imbunda za BM 21 FARDC ukunda gukoresha ngira ngo abantu bakunda kuzibona ziba ziri ku mamodokari mu mavideo zikunda kugaragara zikunda kugaragara cyane eventura uyu munsi yatwitsemo imodokari ebyiri kuko zari mbunda nazo zari zabazengereje nizo zabarasagaho ebyiri kumva nabo ni nyinshi cyane kuko kiba ari ibyo muzira ni imbunda zigezweho kandi akenshi zigira tageti iyo zisenye buryo bufite ubuteje igihombo wo mu Rwanda yego cyane kuri FARDC n'ubundi yari zishingikirijeho idafite ishingikirije cyangwa itizeye izindi mbaraga zo hasi cyane cyane rwose na FARDC ko yari isa n'iyahabutse mbona yaratinye kongera kugaya ibitero muri Sake urabona iri gukura ubwoba ari iki cyatumye ishiri ku bwoba oya si ugushiri ku bwoba byanze bikunze urumva iri izore iri anserikire muri Sake no muri Goma cyane biko zigomba gushaka inzira irakijajara umuntu ushaka inzira ararwana agakoresha imbaraga ze zose nari nyine agize amahirwe inzira yayifungura yagira ibyo agasanga uwamufungiye n'ubundi aracyakomeje kumunigiramo nibyo birimo kubabaho nyine uyu munsi buri munsi uko bashakisha inzira niko barushaho gutsindwa niko batakaza ahubwo nk'ubu ngubu gutakaza izo modoka ebyiri zirasa yego cyangwa gutakaza abasirikare ba SADC barashweho urumva kiba ari igihombo cyane yego kandi ikigaragara ni uko emuventura nayo imeze nk'iyasizoye ku buryo ishaka gufata Sake noneho igasigara irwana na Goma noneho ikigaragara niho bigana n'ubundi ubushotoranyi bwa FARDC nibwo bukunda gutanga umusaruro nk'uwo ni ukubyutsa intare cyane reka dutegereze ariko amakuru ngo nuko haba hari n'abasirikare bapfuye nyine urumva rumva intambara irahitana urumva niba bataka iriya misozi miremire barimo ya Ndumba abandi bakabasubiza intambara irahitana abantu kuruta uko ibakomeretsa yego
Amaze iminsi hagaragara imirambo ndetse n'amakuru avuga ko FARDC n'abarundi aribo bari gupfa none uyu munsi. Sadek ntiyivuze, byaba ari uko Sadek nawe yavuze tereka nkireho akanjye. Oya, Sadek urumva barimo barakoresha imbunda ndende cyane, zirasakura nibwo nakubwiye. Urumva rero rimwe na rimwe urumva abantu bagiye nabo kurasa izo mbunda ebyiri zira z'amamodokari, Yego. abazikoresha aho bari aho hafi. N'izo mbunda aho zirasakura aho zituruka naho aho basadeke bari naho urumva naho sikure cyane. Yego. Kuba rero abantu nabo babashyira mu gipimo bakaba barabarasa aho izo mbunda zituruka kandi zikahitana abazikoresha nabyo ni ibintu bisanzwe. Gukoresha izi mbunda ndende akenshi FARDC bikoresheje nyuma y'umunsi umwe cyangwa ibiri hagaragara gutakaza aho bari bari. Ariko ibyo ni ibintu bisanzwe kuko MV ntitabwiye ko itazihanganira ko ikomeza kuraswa n'imbunda bo barasa bakoresha ijambo ngo bombardement aveuglement, kurasa batitaye aho barasa byakwica umuturage byagwa mu bishanga byagera gute. Urumva rero niyo mpamvu MV ntitabwiye rero ishakisha aho izo mbunda zituruka akaba ariho ijya kuzicecekesha kuzicecekesha bivuga kuzifata kuzifata cyangwa se kwirukana aho zari ziri bakongera bakazihungisha nk'uko zimwe bazihungishije bazijyana i Bukavu. Ngira ngo hariya ni ahantu n'ubundi barwanira bazi neza ko bari muri risike yo kuba batakaza n'aho bari basigaranye. Niyo mpamvu nyine barimo gutera ibintu bya Mventura biri muri saki kugira ngo urebe uburyo babegeze inyuma cyangwa se uriya muhanda wa Shasha bawufungura Shasha Minova. Ngo no mu bice byo hafi ya Minova naho ngo intambara yabaye ndetse n'ejo cyane rwose kuva minisitiri ishize barwana muri iri akisi kubera ko intambara isa n'iyongeye kubyuka cyane rwose. Tunayitega ko intambara igiye kongera kubyuka mwino minsi intambara yeruye nanone ishobora kuzasiga ingabo za leta zongeye gutakaza ibindi bice nanone. FARDC irigamba ko ngo yahabuye yakubise M23 mu bice bya Rwindi ariko Kanyabayonga. Aya biriya byo ni ukwikina ari muri biriya bya Rwindi umva bavuze ngo barimo gutegura ibitero ngo baraheye basizoye ngo bafite abasirikare bavuye i Kinshasa ngo n'abandi ngo baje kubafasha ngo baritegura Rwindi rwose ngo kwisubiza Rwindi. Ariko byose bavabonagana bavuze gute bavuze ko bakoze repliki bagihora kukongera bakayifata ubu bamaze kuyibagirwa rero babonagana bamaze kuyibagirwa. Uyu munsi rero na kuva mu eso Nyanzare Rwindi nayo babyibagirwe kubera ko MV23 kubafata rero no gushaka kurangaza abaturage no kumva nta gishyashya bazanye n'ubundi gishya gusa n'uno muvugizi w'ingabo za FARDC uriya mu kapiteni kapiteni Mwarushayi wo muri ngira ngo muri teritwari ya Rubero uvugira Sokora rero uriya nawe yaje yongera kuri Njiko Kayiko ubwo nawe nabazanye ubundi buvugizi bwo nyine ko niwe watangaje ati twebwe ubu ngubu ibice turabirinze nawe MV23 izakandagira n'ibiki ariko abanyekongo tumenyereye ko ari umunwa kuruta ibikorwa. Yego. Kuba wenda bagarukana uwo muvuduko yaba ari uwo ku munwa cyangwa se nk'uko bavuga ngo hari agace bafashe niba kitwa reka nze ndebe uko bavuze ngo hari agace gatoya bafashe aho bavuga ko ngo bageze ahitwa ntabwo ndi kwita mpabona neza ariko baravuga agace ko muri iyo teritwari cyangwa ku muri gurupema ni higiyo za Kanyabayonga nta gice na kimwe FARDC yafashe ni ukwikina ko kuri social media zabo ni nk'uko biriwe bavuga ati Shasha bahafashe ubu ngubu barimo barasatira umusozi wa Ndumba hafi 90% ku buryo umuhanda uza kuba ngo ufunguye ariko iriya ni social media ndagira ngo mbwire ko FARDC igize ahantu ifata bafite Twitter yabo yego bahita babitangaza bagize ahantu bafata umuvugizi wabo yajyayo agakora video ariyo baravuga ngo uyu munsi ngo bageze ngo ahitwa Arimwari ngo ni hafi ngo ya za Rwindi ngo n'ahandi ku munsi ukurikiye barahagera
aho yareka ibyo nibyo barimo kwikina urumva babona ababivuga bo kuri social media ninde wabivuze Ni Kapiteni Antoni Mwashayi umuvugizi wa aho Ecopas. yareka reka reka uriya ni nka bya bindi byantuza byangirika yuko wasohotse ajya inyuma y'inzu arangiye yifata amavide ari inyuma y'inzu y'imbaho arangiye aravuga ngo ubu ngo arisaki Yego. kandi ari igoma yangwa ngura n'undi mu komedie nyine ubwo ni nyuma ya Louis de Funès hazana n'unsi hazana Na na Kaiko. oh ya Louis de Funès ubwo ni JK Kaiko hazana na Mr Bean ubwo n'uriya mu kapiteni Hey, kapiteni. n'abakomedia babiri bashi Naza gerageze nawe kandi harebe ko hari icyo ziri bumare. Ngira ngo intambara n'ubundi muri biriya bice yari yabaye za Kanyabayonga. Gusa Kanyabayonga bireba harwanira mu gitondo yego urumva wenda bashobora guramo M23 kuko nayo ishaka kwafata ishobora guramo na resistance wenda y'ingabo za leta nabo ba mayimayi n'abandi bose ariko ntabwo bo bafite ba mayimayi nta bushobozi afite bwo kuba bakwirukana M23 ahantu yafashe yego naho naho ubwo ntibirangira bavuze ko kwako kwirukanwa kwa generale Chiko yaba ari gahunda ya tactique z'intambara zo kugira ngo bahunge bazongere basubize inyuma M23 nubwo ntabwo ntabwo byakunda ntabwo byakunda ziriya tactique zabo ntabwo zakunda ko basubize M23 inyuma M23 ino ntambara ni intambara yiteguye cyane rwose yego video zitandukanye ziturutse ikikuku zikomeje gusohoka ubona abaturage bishimye cyane urumberega abaturage babagaho mu buryo bubabaje mu buryo bw'agahinda mu buryo buteye ubwoba mu buryo bw'ubukene mu buryo bwa sekirite iyo nakubwiye uyu umuturage uyu munsi amaze iminsi ibiri iminsi itatu nta rusasi yumva nta mayiti y'umuntu nta muntu umwambura utwe acuruza agataha urumva nta mpamvu yo kutakwishima yego nanone i Kinshasa ishyaka PPRD ya Joseph Kabila ryatangarije Tshisekedi riti urashaka kubyutsa intare iryamye kandi nibyuka bizagukoraho urumva nibyo nkubwira ngo nibyo nakubwiye ngo Kabila aracecetse ntawe uzi imitekerereze yego na PPRD yanze kwivanga mu bya Tshisekedi n'intambara arimo yanze kugira amadeklarasiyo n'imwe akora ariko uyu munsi Tshisekedi we arimo arabashotora mu buryo bwose bushoboka uyu munsi rero kuba bavuga kuriya bakabimubwira nko kumuha warning akavuga ati gumana politiki yawe urwanya n'ibibazo urimo guhangana nabyo ureke kuza gushaka gufata PPRD vuye mu bibazo byawe ufite ariko bamubwira ko nakitonda PPRD nayo ntiyagurishwa ajya kumurwanya nanone araza guhura n'ibindi bibazo nibyo nakubwiye mu biganiro bya mbere byatambutse ko abanyepolitike ni bamufatanya n'intambara azahura n'ibibazo bikomeye cyane mu kumurwanya hari abantu bavuga bati PPRD ni ishyaka rikomeye cyane hari abantu bavuga bati ibimenyetso biri cyangwa se ukwagura ibirindiro kwa M23 biragaragaza iherezo rya Tshisekedi biragaragaza iherezo rye amba wenda oya biraharacyari kare cyane reka twe gukabya kuko buriya kwagura ibirindiro rimwe na rimwe hari no kubwira leta arigera tushaka kuzagereka avuga ati twemeye imishyikirano yego niteme ntabwo navuga ngo uyu mwanya ngo ni iherezo rye kuko haracyari kare cyane n'intambara ntabwo iraguka cyane ariko umunsi wenda izaba imaze nko gufata nka Bukavu yepfo impanuka za Uvira cyangwa se irimo kwinjira Kisangani yego nubwo umuntu yatangira kuvuga ati iherezo rya Tshisekedi ryaba rigiye gushyirwaho akadomo ariko iracyari hafi cyane yego dushyize ya generali uko intambara ihagaze n'uko imeze ubundi twavuga ko M23 yarwana cyangwa ntirarwana oya irarwana no itarwana aho irimo gufata ya ndavuga guhura n'intambara ikomeye ya nyayo none ntabwo yabona intambara ikomeye ko nta gisirikare gihari nta gisirikare gihari n'ubundi irarwana n'ubundi nuko hajemo wenda yashika asa nibahagarikaho gatoya yego ubundi intambara iba yarageze kure cyane ku nuko M23 irwana yo igaragaza ko ikirwanira si intambara kugira ngo wenda yagure ubutaka irarwanira uburenganzira bwayo kandi uburenganzira bwayo igaragaza ko bwakirimuka biciye mu mishyikirano niyo mpamvu itari intambara iri uveri cyane ariko umunsi yakoze wenda intambara y'i generali isaba kwanga kuriya nanga yavuga ati tuzaruka ariko dukora ubutegetsi bwa Kinshasa cyangwa nk'uko koronavirusi zigeze kuvuga ati Kisangani si kure nta n'iryo twahagera yego
aho intambara izihuta izihuta. Ndumva wunze mu ijambo ry'umuvugizi wa M23 rya gisirikare Lieutenant Colonel Major Uwilingoma, aho Uwilingoma yigeze avuga ati kurwana na FARDC ni nko gukina umupira w'amaguru n'ikipe itagira umuzamu. Cyane rwose pe, wajya uterera mu irindi zamu ukatera mu rindi mupira igitego kikajyamo. Ntabwo abasirikare ba leta bafite ubushobozi bwo guhagarara imbere y'abarwanyi ba M23, nabo ari abashanshuro baba baza ari abashanshuro bo baba barwana, nuko amafaranga bo bayacyura, abo ntibarwana rero ni ukwirukanka ahubwo. Yego. Urumva rero umunsi intambara yabaye uveri cyane ishobora kuzihuta. Yego. Umwe mu bahoze ari mu barinzi ba General Omega wa FDLR yatanze yagiranye ikiganiro n'itangazamakuru, avuga ko ngo M23 yasenye ibirindiro byose FDLR yari ifite, ndetse ubu ngubu byari ibirindiro bikomeye byayo bikaba byarimukiye mu ibambiro, FARDC ikaba imbunda ikazana imodoka zigasiza ibibanza, bakabaha buri kimwe, bakabaha imodoka zibatwara n'ibindi. Urumva erwe iyi ntambara itaza kuba urumva abarwanyi ba M23 bafite abavandimwe abo bamaze imyaka n'imyaniko mu nkambi z'impunzi imyaka irenga 20 n'ingahe, kandi birukanywe hariya na FDLR. Abariyo rero basigaye nabo barameneshwaga umunsi ku munsi baricwaga. Uyu munsi rero iyo bakomeza kubererekera bari kuzakomeza kuba impunzi imyaka n'imyaniko. Kumva rero mu ntambara bateguye yo kurwanya ubutegetsi bwa Tshisekedi harimo no gusenya ibirindiro bya FDLR, ko buriya FDLR niyo yarwanaga cyane kuruta ingabo za Congo. Yego. FDLR niyo yamenesaga imiryango yabo kandi yaratwaye n'ubutaka bwayo. Rero kugira ngo batsinde neza FARDC babanje gusenya ibirindiro bya FDLR byose, aho biva bikagera kugeza ubwo babamenesha basubira mu mashyamba. Urumva igisirikare cyabo baragisenye, kandi aho babera nyine abarwanyi babanje gusenya umutwe, ni ukuvuga ngo gukubita imitwe, gufata, kwica abayobozi babo ku rwego rwo hejuru. Uyu munsi rero usibye Omega nyine ubu yeraho mu mashyamba n'andi, ariko ubundi ibirindiro byabo rwose byose byo barabisenye. Urumva nanone kuzongera bazongere kwiyubaka bizabagora, kuko bazajya kwiyubaka basanga M23 yarangije kubaka igisirikare gikomeye muri zone yabo, uburyo batazongera kubona aho bashinga ibirindiro. Cyane ko ari nabo baba ni ukuvuga ngo nibo bafite n'urwango, kandi nta bwumvikane M23 yagirana na FDLR bitewe n'uko ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka ibiganiro ntibahuje igihugu. Oya, kuko oya zimwe muri kondisiyo za M23 n'uko FDLR itaha ikasubira iwabo ikava hariya. Yego. Ibyo kandi nibyo leta ya Congo idashobora, nayo byananiye idashobora kwemera kubera ko baraje kunywana. Urabona kuba FDLR ibirindiro byayo bikuru byarimukiye mu ibambiro bidateye izindi mpagarara, atari nayo mpamvu wenda y'izi ntambara ya saa cyenda idahagarara mu ibambiro, naho ntibizahatinda. Ni nka bimwe byo mu Rwanda, leta y'abatabazi yavuye i Kigali ijya i Gitarama, iva i Gitarama ikubita Gisenyi kujya mu ibambiro. Ni inzira zo guhunga kugira ngo bazabone uburyo bahunga, bafate ubwato bagende, kuko nta yindi. None se bahunga bahungire ko ariyo nzira basigaranye nyine, wasanga wenda na Omega yibereye i Bukavu. Birashoboka cyane rwose. Reka tuze gusoreza n'ubundi kuri iyi ngingo yo kureba tuti ese izi mbaraga abasirikare benshi cyangwa se ziri kuvugirwa mu itangazamakuru za FARDC ko igiye kugira icyo ikora kidasanzwe igasubiza inyuma M23, ntabwo zizaba nk'iza izo disikuru zirimo izo mbaraga, ntizizaba nk'izavuzwe cyangwa nk'izavuzwe mu minsi yashize n'ubundi aya nambaraga nazo zikayiha ibirindiro bishya. Nambaraga nazo rwose ibyo byari sinanabitindaho, kubera ko mu kwezi kwa karindwi umwaka ushize ubwo bavuze ngo mu minsi 15 igihe Bemba yazaga i Goma tumunsi mitatu tuba twasubiranye ubutaka rwose M23 ifite, none se amezi umunani nashize hafi arindwi, ubuse bimeze gute? Nabi rero byo kuvuga ngo bagiye kugaruka ngo bisubize, ni ukwiha morale nyine. Ariko buriya niyo mubwira ngo kubivuga muri disiko biroroshye, ariko buriya tere nayo yerekana ibindi. Yego.
reka rero turi zatwereka ibindi ariko gusa ibyari kizwi ni uko ntabwo FARDC ifite ubushobozi bwo guhangana n'abarwanya ba M23 iranzi itakaze n'ibindi birindiro Yego, abasadeke nabo bahakubitikire babe nk'abarundi cyane rwose cyane pe cyane ko ari byo byabazanye. Itangazo rya sadeke rivuga gukomereka rije rikurikiye rya MONUSCO ntirigaragaza ukundi ugukomera kwa M23 no gutsindwa kw'abafasha ba FARDC. Oya urumva rega urumva bari bafite coalition coalition ya MONUSCO ya SADC ya mercenaire urumva yumva ati rwana ntafi n'abantu bare n'ibice n'ibice by'abantu munani batandukanye bakubiseho barananirwa nabo barabizi ko M23 ari igisirikare gifite imbaraga gusa ko na MONUSCO yigeze kubitangaza ko ari igisirikare kiri professionnel n'uyu munsi irabyemera. Niyo munsi irabyemeza rero uyu munsi rero kuba bakubitaho nyine bagasangana urutare nabo barabizi mudari ndi byo guhanyanyaza nyine kugira ngo barebe ko hari icyo bakora ariko kigaragara nuko bakomeza gutakaza. Yego, reka ngushimire, dukomeze dukurikirana amakuru ari isake ndetse n'ari zaturuka hirya iyo za Kanyabayonga aho biyemeye ko bagiye gukora agashya, ubundi tugende tuyageza ku badukurikiye umunsi ku munsi. Sawa, urakoze cyane. Sawa, umugoroba mwiza n'ijoro ryiza. Sawa.